Uyu munsi ni umunsi wacu turishimye cyane. Ni umunsi twari dutegereje igihe kitari gitoya, kitari kigufiya. Turishimye cyane, twishimiye kubona famiye yacu dushyigikiye, twishimiye kubona amashuri yose tuyarangije nta kindi kintu gisigaye. Nibyo, ntabwo byari byoroshye ariko twarabikoze. Kuko turi na babiri byose nyine twarabishoboye. Imana ni nziza. Ikintu kiri fani ni ukuntu kera nyine tukijya ku ishuri twajyanaga ku igare. Hari umuntu watujyanaga ku igare akadutwara, akatujyana ku igare turi babiri, akaza kuza kongera kudutahana, ugasanga rimwe na rimwe ishami namubuze nkasubira ku ishuri kujya kumushaka. Tukajya ku igare tugenda dusakuza tureba abantu bari inyuma bari mu modoka tugenda tubapepera. Ibyo ni byo bintu byansekeje cyane mu gihe cyacu turimo turi inyuma. Ikintu cyansekeje ukuntu ejo bundi nyitsiga muri universite nagaga kujya ku ishuri akabanza akambwira ngo ni nigarangurira amafiriti nkabona kujya ku ishuri. Komeza. Uwo munsi yambwira ko atari bungurire, akambwira ngo ntabwo nanjye ndi bwige nyine. Akambwira ati ngwino hasi niturangiza ndakujyana kugurira broshete. Ok, ndaza kwiga. Ababyeyi, ubutumwa twabaha ni ukubashimira nk'ababyeyi baradufashije. Ndashimira cyane mama, ndashimira papa batubaye hafi mu masomo yacu cyane. Ndashimira famiye, cyane cyane famiye zo hanze. Hari mama Diela arabizi, yaradufashije cyane, yatugiraga inama, yatubaye hafi. Mama Haridi yaradusengeye cyane nawe. Ndabashimira cyane mwese. Ndashimira Anangwe nawe yatubaye hafi igihe cya defanse, tukajya kudefanda twarakaye tujagaraye ku ishuri batujagaraje, ariko finalement byaje kurangira kandi birangira neza. Nanjye ndashimira cyane abantu bose, umuryango wanjye. Umuryango ni ikintu gikomeye, udafite umuryango ni ukuri ntabwo. Ni amahirwe menshi kuba ufite umuryango, kuko baragufasha mu myigire yawe yose. Ndibuka buri gihe papa yaratubwiraga ngo ntabwo mbatumye ku ishuri kwasama. Rero iyo wageraga ku ishuri buri gihe watekerezaga ko nibyo koko ntabwo bagutumye kwasama, ahubwo bagutumye kujya ku ishuri. Yego, ibyo byose nyine urabyibuka bikagenda bigutera imbaraga kandi ukarushaho kwiga neza. Ndashimira umugabo wanjye, arabizi ndamukunda. Yego, aramfasha mu bintu byose. Tumaze gukora ubukwe nari mfite amasomo menshi nkajya mbyuka nkamubwira turabizi noneho I can't. Reba amasomo yose mfite kugeza Saturdays, muri weekend ugomba kwiga. Akambwira ngo no, you can. Ibintu byose ushobora, wabishobora n'ubishaka. Ndashimira Jessie Diela yaransengeraga buri munsi. Na Zuena yarambyutsaga buri munsi tugiye ku ishuri. Ukuri ni abantu bakomeye. Uwariragasha cyane ni Shami. Shami yariraga ku buryo niyo twajyaga muri segonderi twajyaga muri bisi turira, tukagera Nyabugogo arira, tukagera ku ishuri arira, mbese ba metro ntibagahoza. Yarariraga mpaka icyumweru cyose gishize cy'amashuri yarariraga. Nibyo, ariko nyine iyo wigana na mukuru wawe kandi akaba ari n'inshuti yawe biragufasha cyane. Ni ukuri yanteye imbaraga. Byageraga ahantu nkumva ntabwo nshaka kujya ku ishuri, nkamubwira ngo simbishaka, noneho simbishaka. Ariko akambwira ati ngwino tujye kwiga, basi ndagukorera ikintu ushaka cyose. Ndabyibuka twiga muri interina, nararyamaga nkahita mubwira ati ntabwo mfite ishati noneho yo kwambara, ntabwo imeshe. Agahita mubwira ngo ndaguhe iyanjye, haguruka ujye ku ishuri. Nyine nkahaguruka nkajya ku ishuri. N'ubu ngubu tugitangira muri universite dukora, byageraga ahantu nkamubwira ngo iri somo ntabwo ndi buryige. Akambaza ngo kubera icyo mbwira ati ndabona njye bazatinda kumpemba, ntabwo ndi bwige. Ariko naramubeshyaga numvaga ntashaka kwiga nyine. Ariko akambwira ati ngwino wige, njye bazampemba kare nzakwishyurira. Ndamushimira ko yanteye imbaraga nyine.